Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikoze kontratak itabaho mu kwinjira mu gihugu cya Iran kijya kuzana umusirikare wacyo majoro ukomeye cyane wamanutse indege barayirashe mu gihugu cya Iran ikubita hasi agwa mu gihugu cyabo. Igihugu cya Iran gitashyiraho amafaranga gishyiraho iki ngo bamushake, biranga abaturage imbwa abasirikare n'indege bose baramubura, ariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikoze kontratak itabaho yinjira mu gihugu cya Iran n'indege na byose. Ewana umusirikare wabo baramuzanye kabisa. Noneho umva uburyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze guca imbaraga ubwirinzi bwa Iran kwinjira mu gihugu cyawe ukinjizamo n'indege. Ni ibintu nyine dusanzwe tuzi ko bitanashoboka, kandi kuko gushoboka ni hake. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zivuga yuko principe bagendamo nta n'umwe ugomba gusigara inyuma. Waba umurambo waba muzima waba casualty n'uba ugomba gusigara inyuma. Bombo Cry Empire. Nongeye kubasuhuza mwese muteze amatwi ibiganiro n'amakuru bya Bombo Cry Empire. Ni uruganda runini, ni uruganda rumaze kugera aho rugomba kugera, kuko ndumva ko mwese musigaye mukunda n'ibiganiro nkora n'ibyo nkora. Nimba unabikunda ntugagende udasize umaye comment, kuko buriya nayo ni ingenzi, nayo ndayishimira nyine kuyibona iyo uyimaye, bitamenya se ibintu ndi gukora biri kugenda neza se cyangwa biri kugenda nabi. Muri iki gitondo cy'itariki 5 niho mbonye amakuru ateye ubwoba. Ibiciro biri guhenda ku isoko, ibintu byabaye ibibazo kubera peteroli yuriye n'ama essence byose byaturukaga muri Iran cyangwa se za Amerika, kubera intambara iri hagati ya Iran na Amerika muri kuyibona cyane. Ariko mu cyumweru gishize nibwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zoherezaga indege mu gihugu cya Iran, Iran irayirasa amanukira ku mugozi yitura mu gihugu cya Iran. Noneho Iran itishyiraho amafaranga menshi, kiraho abaturage ngo babone uwo musirikare, nibamubona babashe kuba bakwishyura ibintu runaka bashaka ko byishyurwa. Ndagira ngo ubanze wumve iki kiganiro Rocky amaze gukora mu kanya, ano makuru ucyumve neza witonda. Ni ikiganiro kitari butinde, wumva uburyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikoze kontratak itarigezwe ibaho na rimwe, kuko muraza kumva iyo mpamvu y'ukuntu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari ziguye mu kaga, kuko Iran yari guhita itegeka Amerika ibwira kugira ngo umusirikare wabo bamurekure. Uretse byose tubyumve muri aka video kagiye gukurikiraho, twumve dutuje tukumve neza. Amerika abyutsa kwirakwira hirya no hino, by'umwihariko yananisheje perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika umaze gusohora inyandiko ikomeye cyane. Ni igikorwa kidasanzwe abanyamerika bakoze muri kano kanya. Iminsi ibiri ishize indege ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko nabibabwiye yararashwe, umupilote agwa mu gihugu cya Iran. Ikiba kigomba gukurikira ni uguhigwa kugira ngo Iran imufate, n'abanyamerika bagahatana kugira ngo umusirikare bamutabara abanya-Iran bataramufata. Muri iyi minsi ibiri ishize uyu musirikare ari guhigwa, abanya-Iran bashyizeho abasirikare, bashyiraho abaturage, bashyiraho amafaranga, baravuga ati muhige uwo musirikare w'Amerika wahanutse mu ndege twarashakagwa mu gihugu cyacu, mumufate ari muzima mumutuzanire. Uwo musirikare amaze iminsi ibiri ari kwihisha, abanya-Iran bari kumuhiga, cyane cyane bamuhigiraga mu misozi y'amajyepfo y'uburasirazuba bw'iki gihugu cya Iran. Imisozi bari kwijagajaga, abasirikare abaturage bavuga ati uyu munyamerika tugomba kumufata. Iran yari ifite mu ntego zayo ko nibafata uno musirikare w'abanyamerika uri mu gihugu cyabo wahaguye waguye inyuma y'imirongo y'umwanzi, bagomba kumufata bagategeka Amerika ati mubwire Israel irekure imfungwa z'abanyepalestina zirengaga ibihumbi 10 mubitse, zimwe mu zo mubitse mubarekure kugira ngo turekure umusirikare wanyu. Kandi icyo kintu cyagombaga kubaho. Iyo Iran iza gufata uno musirikare w'abanyamerika, ibyo bintu byari gushoboka, kuko ni kenshi twagiye tubibona, ugasanga Israel barekuye nk'umusirikare wayo umwe, ikarekura imfungwa amagana n'amagana y'abanyepalestina mu rwego rwo kugira ngo bagurane umusirikare wabo. Biravugwa ko ariyo ntego Iran yari ifite, ndetse n'izindi nyinshi tutari
gukomerekera ku rugamba, yapfira ku rugamba umurambo we bagomba kuwucyura cyangwa se inkomere yabo bakayicyura. Ni ikintu bazi ko nta n'umwe ugomba gusigara inyuma. Icyo kintu bamaze iminsi ibiri koko abanyamerika bari kugishyira mu bikorwa, barakitweretse ko gishoboka. Ni no one left behind. Barabikoze, turabibonye. Muri iki gitondo umusirikare wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abanyamerika baramutabaye bamukuye mu gihugu cya Irani. Turakwibaza rero ngo byagenze gute? Kuri uyu wa gatanu indege ya F-35 yararashwe yikubita hasi. Indege idasanzwe rwose igwa mu gihugu cya Irani, umusirikare arayisimbuka amanukiye mu mitaka, agwa mu gihugu cya Irani arakomereka, ariko ahita atangira gukoresha za tekinike bamutoje zo gukwepa guhunga abasirikare ba Irani bari kumuhiga n'abaturage, no kugerageza kwihisha, kugerageza kurokoka. Kandi yarakomeretse kubera kuwa gatanu umusirikare yamanutse mu ndege, umutaka umuparika n'abarakomereka. Indege yari yanarashwe, urumva yari afite ibikomere guhera kuwa gatanu, ari kurwana n'ubuzima kwepana n'abasirikare ba Irani n'abaturage bari kumuhiga, ariko atanga sinyari yoherereza abanyamerika ati mperereye hano muze mu ntabari gutyo. Amerika nayo yakoze igikorwa kidasanzwe cyo kuvuga ngo tugomba kumuhiga. Muri uku kujya guhiga uno musirikare kuwa gatandatu, indege ya Amerika imwe yari igiye kumuhiga yararashwe. Kajugujugu y'indege igiye guhiga uno musirikare nayo iraraswe, ariko abanyamerika bakomeza gahunda yabo ivuga ngo nta n'umwe muri twe ugomba gusigara inyuma. Ab'inkomere, ab'umurambo agomba gutaha agashyirwa mu cyuya cyangwa se akavurwa nimba kiri inkomere. Ijoro ryahise abanyamerika byagaragaye, indege zahagurutse baratangaza ati tugiye kwinjira muri Irani, tugiye guhiga umusirikare wacu. Kohereza abasirikare ngo bajye kwinjira muri Irani b'Amerika ni ikindi kimenyetso kikwereka ko ubwirinzi bw'ikirere bwa Irani n'ubwo Irani ivuga ngo irabufite cyangwa se inabufite, ariko babuciye intege ku rwego rukomeye ku buryo umunyamerika aza akinjira akaza gushaka umusirikare we mu gihugu, kandi byitwa ngo muri gisirikare cyakagombye kuba cyarase izo ndege. Urumva ko Amerika yakoze operasiyo itari isanzwe. Mu ijoro ryakeye rero binjiye muri Irani, nubwo ibya mbere byari byapfuye bakabirasa indege zabo zikagenda. A-10 yo barayirashira turi ku musirikare wabo amanukira nanone mu mutaka, ariko ararokoka agwa mu kindi gihugu. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika abyutse yandika n'amagambo agaragaza ko misiyo yagenze neza. Perezida wa Amerika aranditse ngo twamubonye umunyamerika mugenzi wacu. Aya ni amagambo Donald Trump yanditse, ati nyuma y'amasaha menshi ashize igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyakoze misiyo idasanzwe yo gutinyuka ndetse ihambaye cyane yo kujya gutabara umusirikare wacu. Ati ni amateka yandi yongereye cyangwa se n'amateka akozwe n'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Trump yakomeje avuga ngo umwe mu basirikare bacu, ndetse akaba ngo n'umusirikare wubashywe cyane w'umukoroneri, ati nashaka kubamenyesha ko muri kano kanya atekanye ameze neza, twamaze kumutabara, tumufite wa musirikare burya n'umukoroneri we. ngira ngo mwabyumvishe ibiciro, niyo mpamvu mu Rwanda muri kubona bihenda. Amatike byabaye ibibazo, iki byose byabaye ibibazo, buri kintu cyose mu Rwanda kiri gutumbagira muri make. Njyewe ibintu byambabaje cyane, cyangwa se byatumye numva ko Irani ubushobozi bwayo bumaze kujya hasi, kuko Amerika ari igihugu kigomba wamugana no kwikorera ibintu byayo bikagenda neza, bashaka bagahagarika n'intambara. Yenda twitege ibiganiro ko hari icyo bishobora kumara, ariko ntacyo nzi pe, ntacyo nzi. Biragoye pe, biragoye my friend, biragoye. Reba mu Rwanda imva ahantu wagenderaga 500 hamaze kwiyongeraho 750, uko ibiciro byazamutse byageze kuri 50%. Gaze yaguraga 20,000 yahise igura 30,000. Ubwo urumva ingaruka ziriya ntambara. Yego ntabwo bari kumva ingaruka biri kutugiraho twebwe, ingaruka ziri kuza hano hagati yacu n'igihugu cyacu, ariko ndagira ngo nanone mutekereze kure. Ese izi ntambara ziraza kurangira gute? Ni iki kiri buze gutuma zirangira, ngo zirangire nyine zive mu nzira, twese dutangire kubona nyine ibintu byacu bizima? Intambara iraza kudusiga habi kabisa, iraza kudusiga habi, iraza kudusiga habi ku buryo nanjye naramenya ngo ni he, ariko nzi yuko ari habi pe. Ibiciro biri kuzamuka, ibintu byose biri kuba ibibazo iki. Ubwo sinzi ngo biraza kugenda gute kugira ngo tuze kongera kugaruka mu murongo cyangwa ibiciro mwabonye ku matike, mwabibonye sha ni ibibazo. Gusa ndagira ngo mbashimire, ndagira ngo mbahe iyo short update ya Amerika ibintu ukoze. Noneho reka iki cyunamo cyo tugiye kuba turi gukora ku mateka
ku mateka y'icyumweru cyose turaba turi gukora ku mateka ariko yaranze igihugu cyacu mu 1994. Nk'abantu mwe ntimuzakora ikosa, ntimuzakora ingengabitekerezo kuko birababaje. Abenshi bafite agahinda kubera iriya mpamvu, benshi bafite intimba. Tureke kubabara, kubafatanya, gutuma bumva ko bari kumwe n'abandi. Twibuke kandi twiyubaka. Ndabakunda. Ciao ciao.